Nyana zimbwa ziri mu mujyi wa Kigali ugasanga umusore arara ku gisenya asohoka mu byukuri nyina yarari akawunga ugasanga uri ku mazi ngeje ni vita miliyoni ijana ngo uri umustar amazi arashyuha nibagirwa uwambeho umenye ko nyoko naso uriya musaza ufite ibivi mu cyaro niwe wakugize uriwe gahanga muhereza ababyeyi wanyu uwo mbwiye wese ahita abyumva